turatangira dusenga mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Komeza intambwe zanjye Nyagasani, ukurikire natangirana mu buzima bwanjye bwose mukorere. Nyagasani, tuje imbere y'ubwiza bwawe, tuje tuganirize, natwe tuguteze amatwi, byose biyoborwe n'ubuvunyi bwa Roho Mutagatifu. Kristo Yesu akozwe. Uyu munsi Nyagasani yaduteguriye ikiganiro cyitwa uburere mbonezabitsina. Ni ikiganiro kitari kigufi, ariko tugerageza kubahiriza igihe baduhaye, kandi iki kiganiro ngewe nahawe umwanya wo kugira ngo nkiyobore, ariko ubundi nimwe mwagakwiye kugitanga. Byinshi mvuga nibyo muhura nabyo, ni nabyo mubana nabyo. Uyu munsi ndisanga ndi muzima, urisanga nawe ukiri muzima kubera ko waremwe, ukibona wakwikoraho, ukiyumva, ukumva wanirwa indwara, ukumva urabasha kubabara, ukumva ubwo bubabare kubera ko uri umuntu. Iyi ntebe nyikubise cyangwa nkagira nta kintu yakumva, ariko ngewe kuko nikoraho nkiyumva, naza nkagukoraho ukumva ko ngukozeho, nakunosha ukabyumva. Ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu munsi ndi umuntu, nawe uri umuntu. Umuntu rero yavuye he? Umuntu yaturutse hehe? Mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 26 kugera ku wa 27 niho batubwira inkomoko ya muntu. Imana imaze kurema ibintu byose yabonye ko ari byiza, nkuko natwe tubirebesha amaso tukabona ko ari byiza. Imaze kubona ko ari byiza, ikabona inyamaswa, ikabona amazi, ikabona ibimera, ikabona ikirere, ibona ko hari ikintu cyaburaga. Icyo cyaburaga rero yari wowe, icyo cyaburaga yari jyewe. Hanyuma ifata icyemezo ngo ngiye kurema umuntu, kandi uwo muntu ndamurema mu ishusho yanjye. Murumva agaciro gakomeye dufite. Imana ifata icyemezo, nkuko nawe ujya ufata icyemezo uti mfashe icyemezo ngiye gusenga mu rugo rwa Roho Mutagatifu, mfashe icyemezo ngiye mu misa. Yifatira icyemezo itagishije inama, ariko icyemezo yari imaze gufata irakimenyekanisha ku biremwa byari biyegereye. Abamarayika barabyumva, ariko haza kuvamo umwe ati ntabwo nabyemera, uwo muntu ntiyasa natwe, ntakwiye kubaho. Niyo mpamvu rero mu kuremwa kwa muntu yagiye ajyana ibishuko biza, kubera kwa kuntu wa mumarayika wavuze ngo ntabwo icyo cyemezo nge ngishyigikiye. Kuba ataragishyigikiye rero niyo mpamvu duhura n'ibi bintu byose mubona turi buze kuvugaho. Uwo muntu rero tudatinze turebe uburyo Imana yamushyizeho. Avuze mu Ntangiriro umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 26 kugera ku wa 27. Imana iravuga iti, noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba, n'intondagizi zose. Nuko Imana irema umuntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana, ibarema ari umugabo n'umugore. Ibaha umugisha, irababwira iti nimwororoke mugwire,
isi yose muyitegeke. Ijambo ry'Imana. Ubwo rero twageze ku isi, aho byaciye ni inzira ndende kugira ngo uze kuza kuvuka, ibyo turaza kubigeraho. Uze kuba uri umusore, uze kuba uri inkumi, ukaba wicaye ahangaha, nuko umuntu ababayeho. Ngo Imana imurema ari umugabo n'umugore, ibarema ari ibitsina byombi. Ko ngewe iyo ndebye ushobora kumenya ngo ndi iki, nawe nakureba nkamushobora kumenya ngo uri iki. Iki kiganiro hari igihe ushobora kuba wari waracyumvise, ariko Nyagasani aba afite impamvu itumye bigaruka. Uyu munsi hari icyo utumvise ubushize, wenda uyu munsi wakongera gusobanukirwa kurushaho. Hakaba harimo n'abashyashya. Mbere yuko nkomeza, nagira ngo nsabe muri twebwe umuntu waba wumva ko afite ubuhamya atambuka ajye kuri biro, baramukeneye kugira ngo tuze kumva ibyiza Nyagasani yamugiriye. Hari itandukaniro rero ry'ibyo bitsina byombi. Kuba ndundi igitsina gore ndanabyemera, cyangwa se ukaba wavuga uti yambaye ikanzu ariko ntabwo ari bo, afite n'imisatsi ariko si bo. Turaza kubireba neza. Iryo tandukaniro rero ni irihe? Nagira ngo nsabe mukobwa w'imyaka 15 hano n'umusore w'imyaka 28, ndabashaka hano imbere. Twihute rwose, abafite ibakwe cyane abanyaruke batubere icyigisho cy'uyu munsi. Munyaruke rwose, kandi iminota yacu iragenda. Wowe ufite 15 banguka hano, nawe umusore wa 28. Urakoze cyane. Ndashaka umusore wa 28 cyangwa 27 abanguke hano. Hawe aba 26 rwose. Urakoze cyane. Ayihute majyambere. Yego. Hagarara urebe uno mukobwa. Uyu muntu urabona ni umuntu cyangwa ubwo we n'iki ko ari umuntu? Niki kikubwiye ko ari umuntu? Bashaka ko nk'umuntu. Amaso, umunwa, amatwi, umutwe. Ugacana. Amaso, yego. umutwe, umunwa, amaboko, n'amaguru. Twavuze ko Imana yaremye umugabo n'umugore, kabarema ari igitsina gabo n'igitsina gore. Uyu muntu tureba hano imbere umaze kutubwira ufite amaso n'ibyo bice byose, ni iki? Ni muntu ki? Mwitegereze utubwire. ni umukobwa. Ubibwiwe n'iki? Amabere. Ikindi kikugaragariza ko uyu muntu ari umukobwa, ni ari igitsina gore, ni iki? Ese wowe uri iki? Muri ibyo biremwa Imana yaremye, wowe usanzwe uri umuhungu. Uri umuhungu. Ni iki kirimo kugutandukanya n'uyu muntu wise umukobwa gitumye wowe wumva ko uri umuhungu? Wowe urabyemera? Urabyemezwa n'iki? Cyangwa urabihamya ushingiye ku ki? Ushingiraho cyari jyaho ndabona yambaye ijipo. Yego. Ngo yambaye ijipo. Ambona yambaye n'amahereni. Ngo yambaye n'amahereni. Ibyo gusa ubonye? Ubuse abagabo se tujya tubona bambaye amakanzu, buriya se twahita tuvuga ngo abo bantu ni igitsina gore? Ni igiki kikugaragarira neza ko uyu muntu ari igitsina gore? Hako kudupfobya amani. Hejuru ndabona n'amabere. Nawe ngo yabonye amabere.
hanyuma rero inkumi yacu nziza cyane wowe uyu muntu bitebye urabona ameze ati urabona ari umuhungu umubonyeho iki kikwereka ko ari umuhungu ngo abonye igituza amatuza hanyuma ikindi ngo isura ye iramugaragariza ko ari umusore ko ari umuhungu ikindi mwitegereze niba kuva ku musatsi uri iruhande hose yambaye n'ipantaro ikindi mureba ariko mu maso mu maso he ni icyo uhabona reba mu maso ariko witinya n'ubwana abonye n'ubwana urakoze musubije kubyina twavuze ngo iyi nyigisho nimwe muri buyitange aho sinongera no kuhagaruka itandukanyirizo ry'igitsina gore n'igitsina gabo riratwigaragariza yamurebaga akareba ibice by'umubiri bimugize akabona biramutandukanyiriza igitsina gabo n'igitsina gore rero mukobwa aratubwiye ngo abonye isura imisusire yacu kwa kundi Nyagasani yaturemanye agasanga dusa nawe biradutandukanyiriza uwo musore uwo muhungu n'uwo mukobwa amabere ibice bigize umuntu mbega muri rusange biratugaragariza ko uwo muntu atandukanye natwe abagabo bagaragazwa nuko bafite ubwanwa akagira ingoto akagira ikijwi kinini akagira impwempwe kandi rimwe na rimwe dushobora no kutazibona atambaye indwa y'amatuza tuyabona yego imivugire yacu iradutandukanya nayo imyambarire nayo iradutandukanya nubwo rimwe na rimwe usigaye usanga dusa nk'abambaye ibisa icyo turi bukirebeho nacyo ingendo yacu uno mutipe aza kuza twese twakomye amashyi kubera ukuntu twamubonaga ingendo yacu iradutandukanya n'inseko yacu ishobora kudutandukanya n'indoro yacu imirire yacu kakubita imyaka rwose ukavuga uti uyu muntu ni umugabo ariko twebwe akiyarurira akarushe kamwe agashyiraho se urariye yindariye ibyo rero nabyo biradutandukanyiriza ubuzima bwacu ubwo rero ni ukuvuga ngo niba wibonaho icyo kintu wenda ugasanga wari umukobwa ukibonaho ibyo bintu hari ikintu kiba kidasanzwe ku buzima bwawe iminywere niba kubita uducupa tungahe niba kubita ikijaga cy'igikoma wowe ugakubita itasi imwe naho birya bidutandukanya erega bo ni abanyangufu imibyinire yacu nayo iradutandukanya n'uburyo rero twororoka kugira ngo tubashe kubaho nabyo biradutandukanya ibyo aho turaza kuhagera uburyo mfasha Nyagasani uko yavuze ngo mubyare mwororoke mugwire isi uburyo igitsina gore gifasha muri uwo murimo wo kororoka bitandukanye n'uburyo igitsina gabo gishobora gutanga uwo murimo gukora uwo murimo uko gutandukana kwabo rero cyangwa kwawe na n'undi bidufasha kuzuzanya uyu mukobwa w'imyaka 15 n'umusore w'imyaka 30 bashobora guhura bakuzuzanya ibyo uriya musore amaze kurenga uyu nguyu aba yakibitangira akaba yamwegera akamugisha inama cyangwa se kimwe nuko umukobwa ukuze n'umusore ukiri mutoya ashobora kumwegera akaba yamugisha inama ubwo bwuzuzanye rero nibwo Nyagasani yaduhamagariye kuzuzanya hagati yacu ni naryo shingiro ry'inyigisho yacu uburere mbonezabitsina ngarutse kuri iyi nyito yacu uburere mbonezabitsina nagira ngo tubanze tubyumvikaneho neza bitandukanye n'imibonano mpuzabitsina turabyumva uburere mbonezabitsina nubwo busabane buri hagati y'ibitsina byombi nubwo bwuzuzanye buri hagati y'ibitsina byombi mu buzima butandukanye bwa buri munsi hari uko gusabana hari ukuganira hari gushyigikirana hari ugufashanya hakazamo rero no gukundana uhamagariwe gukunda kimwe nuko nanjye mpamagariwe gukunda aha turahasobanukiwe iyo mu burere mbonezabitsina rero tugiye kureba uyu munsi
muri uko kuzuzanya kw'ibitsina byombi haza kugaragaramo urukundo, wa mushyikirano wacu tugeza ku rukundo. Urukundo rwacu rero uyu munsi ahantu rushobora kutugeza, rushobora kutuganisha, ni twebwe ubwacu tubifatira icyemezo. Ni njyewe mfata icyemezo cyo kugira ahantu ngana, ni njyewe mfata icyemezo cyo kugira ahantu nerekera, kwerekeza icyemezo cy'ubuzima bwanjye. Hanyuma iyo tubitwaye nabi niho bituganisha ku mibonano mpuzabitsina, rimwe na rimwe tutazi n'impamvu tugomba kuyikora. Ahangaha muri bwa burere bwacu Nyagasani yaturemanye, uko yandemye muri ubwo bwisanzure no muri iyo mibereho, hari ibintu bitatu ngira ngo tuvugeho. Hari muri ubwo buzima Nyagasani yakuremanye nanjye yandemye ko ngomba kuryoherwa n'ibyo ndiye, kuryoherwa n'amagambo mbwiwe, kuryoherwa n'ibikorwa nkorewe. Ni ukuvuga ngo ngomba kuryoherwa, rero nkahora numva ubuzima buryoshye. Ariko kuri iyi minsi aravuga ngo ubuzima bwarabishye, ubuzima burasharira. Ariko mu kuremwa naremanywe kamere yo kuryoherwa n'ubuzima Nyagasani yandemanye. Uko bwuzuzanye rero bw'ibitsina byombi nuko ndeba Claudine wicaye hano, ngewe umusore w'imyaka 20 nkamureba nkamwishimira, kandi si icyaha. Kuba mwandeba ndi umuma muri hano ukanyishimira si icyaha, ni kamere naremanywe yo kugira ngo ndyoherwe no kureba ibyiza Nyagasani yaremye. Ni kamere naremanywe, warayiremanywe ntuzayihunga, kuko uzareba cyangwa nawe bazakureba baryoherwe bishime uko kureba umuntu ukamwishimira. Kandi ndagira ngo tubanze tuvane mu mutwe rimwe na rimwe ikintu cy'imibonano mpuzabitsina duse nk'abagishyize ku ruhande, kugira ngo hatagira ibyo nza kuvuga ugahita wumva naho ngaho birimo bigana cyane. Turumvikana? Yego. Kumva umuntu umwishimiye, n'umukobwa ni mwiza, kandi ukabona koko ni mwiza, uyu muntu aragenda neza, kandi ukabona ko uwo muntu aragenda neza. Kwa kubona umuntu rero nkumva ko ndamwishimiye, ni kamere naremanywe. Iyo rero ngomba kuyisegasira. Ikindi, uko kuryoherwa muri njyewe numva nkeneye uwankunda, nawe ukumva ukeneye uwagukunda. Uwicaye aha hari udakenera kumva ko bamukunda? Aha ndavuga noneho gukundwa kubitsina bitandukanye. Umukobwa akumva akeneye sheri, umusore akumva akeneye sheri. Icyo ni kamere twaremanywe, ntituzayihunga. Ni ikintu twaremanywe ko nkeneye ko bankunda, nkeneye ko kanaka nkunda, nkanamubona njyewe nkanamukunda. Turaza kubigeraho uburyo nshobora kubwira umuntu ko mukunda, cyangwa se nanjye uburyo waza kunsanga yaza akambwira ko nkunda. Ubwo rero nanone kumva ko kuba turi hano murumva atari byiza se? Bamwe abasore inkumi si byiza? Urareba ukumva ubwo busabane twese ko turi hano, kwishimira rero ko turi ahantu mu busabane duhuye n'abantu b'ibitsina bitandukanye. Ni ukuvuga ngo rero kamere twaremanywe yo kumva ko kuba uyu ari igitsina gabo, uyu ari igitsina gore, ni kamere twaremanywe yo kwishimirana hagati yacu, yo kwakirana no gusabana. Ikindi nari navuze ngo ibintu bitatu. Icyaka hano mu ntangiriro umutwe wa 2 umurongo wa 23, Adamu amaze kuremwa, hanyuma amaze gushyirwa ku isi, Nyagasani ngo abona ntiyaba wenyine, nuko amuremera umufasha. Adamu nawe yarishimye amaze kubona Eva, aravuga ngo umugabo ariyamirira, aravuga ati noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye, uyazitwa umugore kuko avuye ku mugabo, kuko mu mugabo ariho avuye. Uwo niwo mutomo wa mbere Adamu yavuze, kana akagufwa ko mu magufwa yanjye. Ariyamirira, arishima, yumva ko kwa kuryoherwa, aramurega ahita yumva hari ikintu gihindutse muri we. Nawe rero kundeba cyangwa kureba undi muntu mutandukanyije igitsina, ugahita wumva hari ikintu kibaye muri wowe, ukiyamirira ukaba wanamutura n'uwo mutoma. Ni kamere waremanywe, ntuzayihunga.
ntabwo watakaza kamere yawe kuko nyagasani nawe akurema yakuremye mu ishusho ye. Ni kwa kundi ngo Imana ni urukundo, irakubona uri umunyabyaha ikagukunda, ikakubona wanezerewe ikagukunda, ni kamere yayo. Rero natwe twaremanywe iyo kamere y'Imana. Hanyuma icya kabiri, muri ubwo burere mbonezabitsina hari uko kuryoherwa kuko ibyaremwe, hakaza rero n'igitsina. Twaganiriye n'aba bantu babiri bari hano imbere, aratubwira ati uyu muntu ndamubona nkabona ko ari umukobwa, undi ati nkamubona ko ari umusore. Igitsina rero ni iki? Igitsina gore mu gitsina gabo. Hano rero tugiye kuvuga igice cy'umubiri. Igitsina cyanjye ndebye ntacyo wabona, nanjye kuko cyawo ntacyo nabona. Nibanga nyagasani nyine yashize aho ngaho, ituma nyine ibihibanga nyine. Niyo mpamvu iyo tubikoresha nabi tutajya no kumugaragaro, dushakisha ukuntu twibereka pembeni. Igitsina rero ni inyama y'umubiri, ni igice cy'umubiri nyagasani yampaye, nyagasani yaguhaye kugira ngo nyagasani abikoreshe mu buryo bwe rimwe na rimwe tutarabasha gusobanukirwa uburyo umuntu avuka cyangwa mu buryo umuntu abaho asamwa. Ni icyo gice rero cy'umubiri nyagasani yifashishije arakituremana kugira ngo kibashe gutunganya wa mugambi we kugira ngo tubyare twororoke tugwire isi. Ariko tubaza kureba uburyo rimwe na rimwe ducikwa ntitukoreshe wa muhamagaro nyagasani yaduhaye. Icyo singitindaho, uko igitsina gore giteye n'igitsina gabo baho ntabwo tuhinjira cyane, buri wese arabizi, turi abantu bakuru. Turaza no kureba uburyo bikora. Yego, umushyikirano mbonezabitsina rero noneho uwo ari wo. Uwo mushyikirano ni bya bintu navuze ngo nshobora kureba umusore nkamukunda, nanjye w'umumama nshobora kureba umusore hano nkamukunda kandi mfite umugabo. Ni kamere yanjye, sinayihunga, ahubwo ubwenge bwanjye ngomba kuburimita ku buryo ntarenga aho hantu. Nabigenza neza, amarangamutima yanjye se nyice, ariko icyo nkora ni ugusubiza umuhamagara Imana yandemanye. Niba ndi umugore narabashije guhitamo, ntago umwana w'umusore ngomba kutinda aho hantu. Kuba mubonye bikaza aho turaza kuhagera ntabwo ari icyaha, si ikosa, ni kamere naremanywe. Ntabwo kuba mfite umugabo kamere yanjye yo gukunda no kureba umuntu nkamwishimira yapfuye, ndacyari wa muntu ukiri muzima. Niba ahubwo rimwe na rimwe wowe ushobora kureba igitsina mutandukanye ntugire ikintu wibwira, saba roho mutagatifu kugira ngo ibyiyumvo byawe bikore. Ariko aho nganisha bya byiyumvo byanjye rero, aho niho hari ikibazo, turaza kuhagera. Hanyuma umushyikirano mbonezabitsina nubwo bumwe bw'umugabo n'umugore, ni ukureba uko umuntu ukamwishimira, ni ukumva ko abantu bashobora kubana neza, no kugaragaza ireme ry'uwo mushyikirano hagati yawe n'abandi, kandi bikaza kutugeza ku kubyara umuntu kugira ngo dusubize wa muhamagaro nyagasani yaturemanye. Umushyikirano rero mpuzabitsina cyangwa mpuzabitsina ni impano itangaje y'Imana yahaye umuntu ngo agaragaze umuhamagaro we n'urukundo runyuze mu mushyikirano hamwe n'abandi. Iyo mpano itangaje rero ushobora kuba kuri wowe yarapfuye ukaba warayikoresheje nabi. Uyu munsi nyagasana duhaye umwanya wo kugira ngo dusane, titwumve ngo ni ikiganiro kidufasha wenda rimwe na rimwe kwisanzura tugaseka, ariko tugire n'ingabire yo gusaba nyagasani dusane ibyangiritse. Hahandi twakoresheje wa mushyikirano wacu, hahandi nakoresheje ibyiyumviro byanjye, hahandi nakoresheje amarangamutima yanjye nkica wa muhamagaro nyagasani yandemanye nkawutwara nabi. Icyo gihe rero uyu munsi dusabe nyagasani gusana, dusane kugira ngo nyagasani abone aho gutura. Wa mushyikirano wacu rero nuvuga ngo hari isano rero iri hagati y'uwo mushyikirano n'urukundo. Urukundo abahanzi barabiririmba, abandi bakabyandika, namwe mukabiganira, ugaterefona umuntu ukaba wagira icyo umubwira ukidekarara kumukunda. Aha rero tugiye kureba
urukundo tugane ku ijambo ryitwa urukundo. Urukundo ni ikintu muri iki gihe gifashwe nabi. Ubu aka kanya nimwe rero mugiye kuduha inyigisho none aho tugeze. Urukundo ni ikintu gifashwe nabi, ubundi kikaba ari ikintu cyo kwitabwaho no gusegasirwa. Isi iragenda itwangiriza ikintu cyiza Imana yaduhaye, iyo mpano itangaje Nyagasani yaduhaye. Ni ukuvuga ngo urukundo rw'iki gihe rufite ibintu birimo kurwangiza. Turaza no kureba urukundo nyarwo. Urukundo nyarwo bariho mpera mbere yuko rwangirika rwari rwiza, rwari ruzima. Urukundo rugaragara nk'ikintu gihari. Nahoze mbivuga kubona umuntu nkamwishimira, kandi kubona uwo muntu nkamwishimira kuko ariyo kamere naremanywe, sibyo bita urukundo. Ibyo bita kudo foudre, ukamubona umuntu guhita wumva amarangamutima yawe ni wagiyeho gusa, ukaba wanahita ndumva uti ntakwikundiye. Rimwe na rimwe akaba yagutera ishoti cyangwa akagusubiza nabi bitewe nuko yimereye, cyangwa se agahita byakira. Ibyo byose ni kamere ya muntu. Ni ikintu kandi urukundo ni ikintu cyo kuganirwaho. Ntabwo uzabona umukobwa hano ukomeze upfiremo. Urukundo ruravugwa. Niba wumva wamukunze turaza kumenya ninde nkunda n'iryari ngomba gukunda. Ugapfira mukazashiduka yatanze invitation. Urukundo rero ruravugwa. Nturare utabivuze. Yego byaje bibarabeje. Urukundo rero ni byiza ko ruvugwa. Urukundo ni ngombwa ko rugaragara, wikunda ngo bihishe. Ngiye byambayeho, hanyuma aza gushiduka nyine invitation zasohotse, aza kuba ari bwo mbwira ko nkunda. Gusa yandenganya. Ntabwo yandenganya. Iyo bivuga wenda ntabwo nzi uko bimeze, simbizi, ariko yagombaga kubivuga. Ngwino umbwire, uracece kurabivuga kubera iki? Urukundo ruravugwa. Turaza kureba ko hari n'igihe ruvugwa ariko ntirwakirwe. Ari byo benshi wenda uyu munsi dutwaye akadobo cyangwa cyabaye tanka n'ikiri kintu kirakadobo. Uno munsi rero turagaruka cyane uburyo urubyiruko muri iki gihe rurimo rushakisha urukundo. Se turi kumwe. Yego. Urukundo rero muri iki gihe urubyiruko ruragerageza gushakisha inyito y'urukundo nyarwo. Isi rero irimo irakurura urubyiruko cyane mu kumenya urukundo urwo ari rwo. Rimwe na rimwe bagatakaza n'uburyohe bw'urukundo. Bamwe bati nta rukundo rukiriho, urukundo ni amafaranga, urukundo ni byinshi. Urukundo uyu munsi mwebwe murubonamo. Urukundo rw'iki gihe mwarwita iki bitewe n'ibintu maze kuvuga? Mwaruha gisubizo ki? Ni inoti. Urukundo ni inoti. Ikindi ndashaka umukobwa hano. Urukundo ni iki hano? Ariko ko ari mwebwe batereta mu munsi mwanyibwiye. Ku ishuri barabazengereje abamotari abaki ni benshi. Mwambwiye wanyibwiye. Wowe urukundo urwumvise cyangwa urubona? Yego. Nimutegerega kuvuga ko turaza kugira umwanya wo kuganira twisanzuye kandi muri buvuge. Ngo we arubona ko ari amafaranga ariko anabona ko urukundo rugihari. Icyo nicyo nari nkeneye. Urukundo ruracyahari? Ruracyahari. Yego. Rufite ibyonnyi byinshi ariko urukundo ruracyahari. Murakoze cyane ko muvuze ngo urukundo ruracyahari. Muri segasiri rero hari uburyo tugiye kureba uburyo urukundo muri iki gihe rwangijwe. Hari ibintu byarwangije. Urukundo nshaka kuvuga ni urukundo rugera ku mushyikirano w'abashakanye, aho Nyagasani yaturemeye ko umushyikirano w'igitsina gabo n'igitsina gore tugomba kugeraho tubyara tukororoka tugakwira isi. Uko gusubiza uwo muhamagarero rero niho haturukamo gushinga urugo.
gushinga urugo. Hari aho bituruka rero kugira ngo ushinge urugo. Icyangije urukundo rw'iki gihe, kera mu bintu byinshi nabashije kureba, hari abavuze ngo kurambagiza bisigaye bikorwa nabi. Kurambagiza murabizi? Ndavaza barahangaho murabizi? Barabarambagiza ku musetezi, ndavugana n'abari hano, barabarambagiza. Oya, igihe cyabo ntikiragera. Igihe cyo kurambagizwa kirahari, ntikiragera. Atari bya bindi abantu bajya gusaba ngo aracyari mu ishuri ngo tuzaba tukimurira. Igihe cyaba ntikiragera, no guteretwa ntibiragera. Mujye mubimenya ntibiragera. Nubwo wemera ugafunga inguni neza, igihe cyawe cyo guteretwa ntikiragera. Turimo turahugurana ngo kurambagiza bisigaye bikorwa nabi, ngo icyo nicyo kintu kirimo kwica urukundo. Ikindi aha wenda reka mpagaruke, ni kwa kundi nyine utinya kubivuga ukabivuga imburagihe. Naba nkubonyeho inote, wa muntu wapfiriya ngahita mukubita akadobo nkisangira za note. Sindambagijwe nabi, watinze kumbwira, aho ubimbwira ndi hafi no gukora n'ubukwe, mpita ngukatira nyine. Nguko uko rero guhemukirana kuri iki gihe birimo gutuma urukundo rupfa. Hari nanone ibyo nyine mwabivuze, gukunda umutungo, gukunda amafaranga. Ikindi gishobora kwica urukundo muri iki gihe, benshi batugira ibyago, mbari mbyita ibyago, kujya gusengera mu madini atandukanye. Ubuhanuzi butangwa, Nyagasani yanyeretse ko ugomba kubana n'uno mukobwa. Ibyo ni ibintu biriho tubasha kumva, nawe ukabyumva ko ari ijwi ry'Imana, nta no gushishoza ati narabuze unyizirira sheri, ugahita ufatiraho ukagenda. Amadini rero ashobora uyu munsi kwangiza urukundo bitewe n'ubuhanuzi tugenderaho bushobora gutuma urukundo rwacu rupfa. Nanone ikindi gishobora kwica urukundo rw'iki gihe, gutendeka. Ese abantu baza ko ari umutagatifu natendekara? Gutendeka 2, 3, 4, uzavuga mbere ninde wihuta, uzavuga mbere niwe bizacamo. Ese wa undi uzavuga mbere uramukunda koko? Ubanza ari byo bihari cyane kuko numva musakuje. Gutendeka rero, urukundo rukwiye kubaho mukuri. Gutendeka rero nabyo bishobora kwangiza urukundo. Nyagasana duhamagarira, ni ukuvuga ngo muri ba bantu ntendetse hari uwo nkunda cyane, ariko wa undi umbwiye mbere cyangwa wandi mbonaho akantu, nshobora kuba ari we nitabira. Bityo wa undi nakundaga cyane ningera mu rugo rwanjye, nugera mu rugo kumutabiza kugora, kuko utigeze rimwe na rimwe ukupa wa mushyikirano wawe nawe, hanyuma utangira guca inyuma uwo mwashakanye. Ni ukuvuga ngo gutendeka ni ikintu kirimo kwangiza urukundo rw'iki gihe. Ubwo rero umuntu watendekaga, gerageza urebe uko wakubigenza. Hanira none ikintu kiri kwisha, ese ibyo ndimo mvuga murabibona aho mutuye? Yego. Hanyuma hari nanone urukundo rw'urwingingano. Ababyeyi rimwe na rimwe nibo babigiramo uruhare kuri iki kintu. Agatangira akabona umusore ufite amafaranga cyangwa umuntu w'umupfakare, ati musanga mama ko nyiri umwana, uko yaba nyiri mutoya, najya gushaka uriya muntu unduta, umuntu ungana na data. Ariko bakakumvisha ko hari akantu. Urabona inzi dusengukiyeho, urabona ababyeyi rimwe na rimwe nibo badushora aho hantu. Hakaba n'igihe akubwira ati watinze gushaka, akakujyana rimwe na rimwe no mu bapfumu. Umupfumu akakubwira ati gana hariya, cyangwa umupfumu akanahita agucyura. Ubwo ni urukundo rurimo gupfa uyu munsi kubera urukundo rw'urwingingano. Ariko akenshi gukurikira ibintu nibyo birimo kugenda bisenya urukundo. Nanone nta ruhare rw'ababyeyi rukigaragara mu rukundo rw'urubyiruko rw'iki gihe. Ababyeyi basigaye babwirwa ngo uyu muntu niwe tugiye kubana. Ni ikintu batari bazi, ayo makuru ntayo bari bazi, aje mubwira umuturaho ubukwe. Namwe se niko mubigenza?
umuntu wenda ufite uwenda kugira ubukwe hano aho mukecuru yarabimenye cyangwa utegereje kuzamubwira ko mu kwa 8 k'umwaka utaha kandi ukamubwira mu kwa 6 ko ariyo tariki mwafashe. Ababyeyi nta ruhare bakigira mu rukundo rw'abana, ntiyagutegeka ukunda, ntiyagutegeka, ariko no kugenda tubamenyesha tubabwira. Nyamara yarakwiye kureba kuko ijisho rya mukuru rirareba, agatinda akakubwira ati mwana wanjye, nubwo mbona amashagaga yakurenze witonde, uriya muntu namubonyemo ikintu, ariko se nuza umubwira ko leta ari bibibi yabikoraho iki? Azapfukama agusabire, agusabe umugisha wa kibyeyi, ariko nta kindi yabikoraho. Ibyo rero biri mu bintu birimo kwica urukundo iki gihe. Nimubwira ababyeyi aho muri mu rukundo, ati namubwira se yego. Nukuvuga ngo rero mumenyesha amakuru yanyu ababyeyi hakiri kare, babafashe no gushishoza. Nanone hari icyica urukundo muri iki gihe, abasore baba mu mageto akabamo ari wenyine, nta kindi. Rero rimwe na rimwe n'ibishuko bimukurura gusa. Mugerageze mugira abavandimwe mu bana, we kwibana bidatuma wangiza urukundo rw'uriya mukobwa, turaza ko hagera. Hanyuma rero muri urwo rukundo rero twahoze tuvuga, ndaza kugaruka nanone ku kintu kijyanye gukunda. Rero dukunda dute, biza biti? Ahoze mbwira abangaba ngo igihe cyabo cyo guteretswa n'ikiragira, ngo kandi ugiye gutera y'indimi witangara. Impamvu ni iyihe? Turimo turagaruka cyane cyane ku guha agaciro ya mpano Nyagasani yaturemanye yo guha urukundo agaciro. Ni ukuvuga ngo uyu munsi umwana w'imyaka umukobwa w'imyaka 15 ashyingirwa afite imyaka 21, si imyaka 6. Muri iyo myaka 6 hazaba harabaye ibiki? Hazaba harabaye ibiki? Azihangana, azabasha gutanga ubuhamya. Turabivuga ibi bintu kubera ko turi abakristo, ko hari n'abandi bashobora gutanga iki kiganiro, leta ibatumye, ushobora gutanga ikiganiro wowe nije runaka ibatumye. Twe rero turatanga iki kiganiro mu rwego rwa kiliziya, dufasha umuntu kumenya ubuzima bwe, ko agomba kuba umuhamya ahanyuze hose, ko agomba kuba ishusho ya Kristo ahanyuze hose. Muri ya myaka 6 wa muntu umwe si uzamureba, hazaza ishene y'abasore benshi n'abagabo benshi bashuga dadi. Uyu mukobwa w'imyaka 15 azabasha kwakira rwa rukundo ruzamugeza ku mushyikirano w'abashakanye? Ikigero cye arimo biranashoboka. Aha birashoboka. Akira muri skorere zabagaho, kabaho mpaka no mu rugo ngoma, ariko si uyu munsi. Ibyonnye byabaye byinshi, ibyo ngibyo twavugaga. Rero no kuvuga ngo uyu munsi niba wiyangaje kwinjira mu rukundo n'umuntu mudahuje igitsina, kuko n'ubu ngubu ibyo nabyo turi buvuge, abahuje ibitsina nabo bari gusaba uburenganzira bwabo ngo babashingire. Iyo batari abashingira nyine baba bari mu zabo nyine. Uyu munsi rero ndavuga ngo hari ikigero runaka uba wumva kuri wowe ugomba kwinjira muri iyo gahunda yo gukundana, kubera imbogamizi nyinshi ushobora guhura nazo. Turi abantu, ntitugomba guhunga yuko turi abantu, tugomba guhunga ko turi kamere, dufite iyo kamere yidukurura. Ndavuga hano ngo itandukaniro n'iryo ngarutseho ry'igitsina gore mu rukundo n'igitsina gabo. Uko umusore ateye, nahoze mvuga ngo ntushobora kundeba ngo umenye ngo ubone igitsina cyanjye, cyangwa nanjye nkurebe we musore w'igitsina gore nkurebe. Ariko umusore duhuye cyangwa tushobora kuganira, nshobora kukibona. Kubera iki nshobora kukibona? Igitsina cye kiba inyuma, imiterere yacyo aravuga bigahita nyine kuri bo bihita byigaragaza.
yabigenza se yabihunga se kandi ariko ateye niyo kamere yaremawe. Ni ukuvuga ngo ibyiyumviro bye bihita bigwa ku gitsina cye agahita agaragaza ayo marangamutima ye, kandi ntabwo ari icyaha. Musore si icyaha, kwiroteraho si icyaha, uburyo bwose bushobora kukubaho, reaction yose ishobora kuba ku gitsina cyawe nta cyaha kirimo, ahubwo ubyitwayemo ute hano hantu. Nuko nguko bimeze nyine. Arandeba nigendera mu muhanda kubera iki? Afite ibintu byinshi bimukurura. Niba nsetse, inseko yanjye ishobora kuba uriya muhungu ari wimukurura, indoro yanjye ashobora kuba ari imukurura, amaguru yanjye uko ameze uko nimureba yanjye. Hanyuma ndayakunda ariko amaguru yawe bakobwa mambara utumini mujye mumenya ko bari abasore bashobora kureba amaguru yawe bigahita mutaka ngo yareba uko ugenda uko w'Imana uko ugira gute kutava ku isi se. Menya gucunga kamere yawe kubera kuriya turimo turacyareba ku muhungu uburyo umuhungu we bigenda. Uriya muhungu ashobora kwangizwa n'abakobwa cyangwa igitsina gore kubera uko cyitwaye. Niba wicaye ukicara nabi, iyo abonye ikariso yawe ubwo nyine nuko nyine ingusho ye niyo ngiyo nyine. Niba se mwicaranye ukaba wambaye nyine iyo yareba icyo kibero cy'inzobe, ayo matamati yawe nyine wanitse nyine uko ibisupusupu nyine ubwo nyine bikaba birabaye. Uwo musore rero twumvikane, uwo musore mufashe bya byiyumviro bye wituma bimujyana ahantu kure. Ikindi abakobwa ashobora guteretwa akiriza, yakwiriza kwa kuntu wiririze nyine agakunda ubwo butetsi bwawe bukaba ari bwo bumugusha ahantu, agakunda ubwo butetsi bwawe. Hanyuma nanone ni ukuvuga ngo imiterere y'uwo musore rero kubigaragara aho ngaho inyuma ntabwo yabihunga. Nuko nguko bimeze. Hari ukuntu bigenda byose mbitindaho cyane uko igitsina cye gishobora kugira reaction, icyo turakibona. Hanyuma nanone uwo musore twarimo tuvuga hari uruhara ashobora kubigiramo, kimwe nuko nta ruhara ashobora kubigiramo. Aho wenda hari aho bihuriza n'umukobwa ubundi cyangwa ntibabihuze. Uyu musore bishobora kumubaho atabitewe n'uriya mukobwa yarebaga, bitewe n'ibyo yiriwemo, bitewe n'aho yiriwe. Aha ndavugira ngo imiterere y'uyu musore ahantu tugeze kuri iki kiganiro uvuga ngo ni ahantu harimo kutuganisha ku mibonano mpuzabitsina. Aho ngaho uriya musore wiriwe areba filime pornographique, wiriwe ashobora kuba yanafashe n'agacupa, ushobora gufata agacupa yawe yasomye kuri alcohol, umubiri ukihuta cyane kurusha ikindi gihe. Yaba atanyweye na rimwe, ibyo bintu ntibishobora kumubaho. Basore mumbera ndabesha, akaba atanyweye inzoga rwose akabana, ariko yaba yisomyeho akumva feri ya mbere ni mu mukobwa. Ubwo rero icunge ku mimerere yawe ya buri munsi, ni iki kigutera kumva ushatse imibonano mpuzabitsina. Naho ushobora kuba wiriwe n'ibyo waganiriye nuko kuntu wabaye. Hanyuma nanone aho wenda turaza kubihuriza hamwe tugere ku mukobwa rero. Umukobwa hari uwavuze ngo ndamureba kubera ko afite amabere, nkamurebera kubera ko afite ngo yambaye n'amaherena cyangwa imyambarire ye, bigatuma icyo gihe ushobora kumusobanukirwa ko ari igitsina gore cyangwa se ari igitsina gabo. Ndaringeze aho navugaga ngo uyitandukanyirizo rero ry'uwo mukobwa ku gitsina cye n'umugabo. Uyu mukobwa ntabwo wapfa kumureba yageze muri icyo gihe ngo upfa kumumenya. Twe turahisha gapfiramo tu, ntabwo inyuma ushobora guhita ubibona. Hari ushobora agatangira muganira bari kumwe, agatangira yiyandikishwa hasi, umusore uzi ko bicunga ujye umimenya. Icyo gihe ahangaha impamvu turimo kuvuga ibi bintu ni iki? Ni ukugira ngo mufashanye. Niba ufite n'umuntu utajya uza gusenga ukabona iyo myitwarire,
ubwo ndavuga uwo mukundana cyangwa mushaka kuzakundana, gerageza kumufasha muri bya byiyumviro mugezemo, umenye uburyo utanga ubuhamya. Niba wowe musore utangiye kuganira n'umukobwa, isoni zishaka kubimutera kandi wenda icyo kintu ataragitekereza muri we, aha tuhumve neza, gatangira ashaka kuba yandikisha ikirenge hasi, biratarya inzara. Aha hantu umucunze n'indoro ye ushobora guhita umubona uyu muntu ageze ku rugero rwo kumva ko cya kintu cyabaye. Kandi nanone twabuze tuvuga ngo si icyaha, agomba gukunda kwisanzura, agomba kumva muri we rwose nta kibazo kigihari, ahubwo uburyo dusubiza icyo kintu niho hari ikibazo. Uyu mukobwa iwe ni mu marangamutima, nk'uko udashobora kundeba ngo uhabere reaction ku gitsina cyanjye igihe runaka, ni nk'uko n'ibyanjye nyine bikomeza byihishe biri imbere muri wowe, biri imbere muri wowe. Amarangamutima niba kubabaje urabika. Umusore washobora kubabara agahita ashobora kubivuga, ariko twebwe ni mu mutima turabika. Ariko kibazo niba tubika nka Bikira Mariya sindizi. Arabika amarangamutima ye, rimwe na rimwe yamukubita imitomba, ntavuga gashoga pfa akarangira yaguye no hasi, ntavuga. Arongera nanone akamubwira agatwarwa ajya kubona ruturitaranye. Amarangamutima yari imbere, nukuvuga ngo niye nanababazwa birajya imbere mu mutima we, nakomereka biraza imbere muri we. Mu bwenge bwe nibyinjiramo nk'uko umuhungu bihita byinjira, mu muhungu we byinjiramo reaction igahita irera ku mubiri we, ariko umukobwa ashiriramo byinjira mu mutima. Niyo mpamvu ubona kenshi igitsina gore babasha kubabara cyane. Noneho kwa kundi yabwiwe amagambo meza, yagize gute, yagize agaturika karira, akashiri ujijwe n'iki kikurijije. Rimwe na rimwe ntubashe no gusobanura n'ikikurijije, ariko wanezerewe, waryohewe nyine kwa urimo urasubiza wa muhamagara Imana yakuremanye wo kuryoherwa n'ibyiza Nyagasani yaremye. Waryohewe ntubashe no gusobanura n'ikikurijije, cyangwa ukabona aho ukagenda kuko ntubashije kujera bya bindi bakubwiraga, uhise ubona ko nta kindi wakora. Ahangaha ku itandukaniro ryabo rero nuko uyu muhungu ashobora guhita musaba ko bakora imibonano mpuzabitsina, umukobwa kugira ngo azatobora ibe yabivuga biri kure cyane. Nuvuga ngo twe turabika amarangamutima yacu akaba muri twebwe, ni naho hantu dushobora gukura ibikomere byinshi kuko twabitse byinshi. Ubwo rero ayo marangamutima ugira uri muzima, kuba wakunda uri muzima. Hari n'ikindi kintu gishobora kuba ibyo byose bakubwira mafu uvuge mitoma, urerinde, ubyine, uzane kado, ugira ute kurutare, uwo muntu haba hari ikibazo ko atabasha kumva urukundo ahabwa. Haba hashobora kuba hari ibikomere yahuye nabyo, haba hashobora kuba ari uko yavutse nyine, ibyo byose by'ibikomere bikaza muri we. Niyo mpamvu adashobora kumva ubwo buryohe budashobora kuza ku buzima bwe. Icyo gihe niba uyu munsi urimo kubwirwa urukundo ukaba wumva nta kintu bikubwiye, ca bugufi usaba inama, umenya ahantu wapfiriye. Ca bugufi ugisha inama, umenya ikibazo waba ufite, kandi birashoboka. Hari benshi bajya baza akakubwira ko nta kigenda, ariko nyuma yo kumufasha ugasanga yari yarakomeretse, ugasanga hari n'abaturwa ibigirwamana. Icyo gihe rero urukundo rwe rukagira imivumo ikabafata, urukundo rugapfa. Ibyo turaza kubireba nyuma, aho umuntu ashobora kubohokera ibyo bintu byose. Ufite uburenganzira rero mukobwa bwo kuba nawe wavuga kukunda. Ufite ubwo burenganzira, ni ikintu kidasanzwe. Ntuzajya kumukwa, ntuzajya kugira gute, ariko uzi ko ashobora kugutinya kubera ukuntu uteye, kandi wowe warashiriyemo ntuvuge. Ufite uburenganzira kandi nta cyaha kirimo cyo kuba wabwira umuntu ko umukunda. Amarangamutima yawe wiyapfukirana, hari igihe havamo igisubizo. Menya uko utwara ayo marangamutima yawe.
muri uku rero gutwara amarangamutima yacu mu buryo butari bwo, abakobwa abasore ikintu aba akeneye ni uko usubiza ibyiyumviro bye, aguhe kado abone ko wayishimiye, akubwira umutoma abone ko wawakiriye, kugikorera ibintu byose abone ko wabyakiriye. Icyo nicyo kikerekana mu gitsina gabo yuko urukundo rwe yatanze rwakiriwe. Hanyuma umutima w'umukobwa we ikintu aba ashaka ni ibikorwa umukorera, nibyo yavuga ati uyu muntu arankunda. Hanyuma umuhungu twahoze tuvuga ngo ibintu bye byose biba biganisha kuri sex. Niyo mpamvu usanga abagabo benshi aho bateraniye kenshi baba bavuga ibintu cy'ubusambanyi, ibintu by'imibonano mpuzabitsina. Nuko kuna ahantu habo, habe mu kabari, habe mu mupira, habe ahantu hose, nicyo kiganiro. Ariko uyu munsi abari hano murasabwa guhindura ibiganiro byanyu, ntimugende mu mujyo isi irimo kubahamagaramo. Ni gakeya rero umukobwa ashobora gusohora amarangamutima ye ngo ayavuge. Nibyo navuga ngo ashobora, afite uburenganzira bwo kuba yabwira umuntu ko amukunda. Ni ikintu kidapfa kugaragara cyane aho turi, ariko ufite uburenganzira, kandi igihe cyose wabigenzemo neza ufite uburenganzira. Aha rero uburyo twatwaye amarangamutima yacu ashobora kutwinjiza mu mibonano mpuzabitsina. Imibonano mpuzabitsina rero ku rubyiruko ni kirazira rwose. Kirazira kubera iki? Ndabivuga nihuta. Kirazira kubera ko icya mbere ni icyaha, kuko ntabyemerewe. Iki ni igikorwa cy'abashakanye bashyingiwe, byemewe na Kiliziya, nabyemewe n'Imana, kuko wenda Kiliziya n'abandi mu yandi matorero nabo barashyingirwa. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa kiba hagati y'umugabo n'umugore bashyingiwe, byemewe. Hanyuma gusambana rero, ndabyita gusambana, gukora imibonano mpuzabitsina ku rubyiruko ni gusambana kandi ni icyaha. Nyagasani arabitubuza, aranabitubwira mu itegeko rya 6, ntuzasambane, cyangwa no mu rya 9 ngo ntuzifuze umugore wundi. Nahoze mvuga ngo nureba umuntu ukamwifuza, babambe ukumva amarangamutima yawe kugiyeho, jya wirinda kumwifuza. Ngo utangire utekereze, wamuma turi mu buriri, wamuma turaha, wamuma tura, nguko ko kwifuza umugore wundi, ariko ntuzifuza n'umukobwa w'abandi. Ngiye mbyongeyeho. Yego. Hanyuma impamvu bibujijwe ko urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina ni icyaha gishobora gukurura ibintu byinshi cyane. Hari ukutibabarira, nk'umuntu uza hano uzi ko yasambanye buri munsi, bakabivuga. Uyu muntu kubera ko ahora abigwamo azagira ikintu cy'agahinda muri we. Kuki ibi bintu ntabikira? Kuki ntabireka? Azagira ikintu cyo kutibabarira. Uko kutibabarira bizamutera ikintu cyo guhunga gusenga, ahunga gusenga, rimwe na rimwe ahite yanga no gushaka bibeho, kubera ko yumva ko ubuzima bwe bwabaye icyaha. Hari impamvu rero ushobora guhora ufite agatima karehareha mu busambanyi. Hari ibyo bishobora kugukurura muri ubwo busambanyi, ibyo bishobora kugukurura izo filime twahoze tureba. Hari kuba wiriwe uganira n'umuntu mwikubanyeho cyane bitewe n'aho mwaganiririye. Ibyo bishobora gutuma, hari ahantu henshi ntagiye ngera kubera kwihuta, ariko ibyo rero byo guhora muri wowe agatima karehareha gusambana, hari ibintu byinshi bishobora kuba bibitera. Ibyo bishobora kugukurura. Ikindi ushobora kubiterwa n'uburwayi, nanone ugashobora kubiterwa wenda na rohombi utaramenya aho wakuye. Icyo gihe rero niba uzi ko wiyiziho ikintu cyo guhorore agatima karehareha mu busambanyi, ca bugufi wegera abo ubona ko basobanukiwe bagufashe. Ni ikintu gikomeye cyane, utatandukanye nabyo ukiri umujene, ukiri umusore, ukiri inkumi, ntabwo ushobora kuzubaka. Uzahora wa muntu inyuma, udashobora kunezezwa n'urushako rwawe.
iki cyaha nanone cy'ubusambanyi gishobora kuzamo kwiyahura. Uko kutiyakira bishobora kugukururira kwiyahura wumva ko ntacyo maze warananiwe kwakira impuhwe z'Imana. Ariko duhumure, Nyagasani yadushyiriyeho isakaramentu, amasakaramentu adufasha kuba twakwinjira mu ngabire y'Imana itubohora. Wowe rero urimo kwifungirana muri iki cyaha, tere intambwe kugira ngo Nyagasani agufashe kwiyubaka bundi bushya. Turi kujyana muri icyo cyaha cy'ubusambanyi nanone ushobora kwanduriramo uburwayi. Uburwayi ni bwinshi. Uburwayi ni bwinshi, hari imburugu, ibyo turabyiga kwa muganga, uburagaza, sida, hepatite, trikomonasi, imitezi. Ariko n'ikindi kintu gikomeye mu busambanyi handurirwamo roho mbi. Roho mbi ni byiza mugire, niba uhari umuntu utekereza ko mushobora kuzabana, gana abavandimwe babafashe babaherekeze, musabirwe, kuko uriya muntu mugiye kubana ntabwo uzi aho yaciye. Nanakubwira ati naciye, ariko uriya muntu bahuye ntabwo uzi amateka ye. Icyo gihe rero roho mbi zishobora kuza gute? Wasambanye n'umupfumu, nta n'ikindi kintu cy'igisobanuro, roho mbi zarangije kukwinjiramo. Hari umuntu mushobora guhura musambana yahawe ko intsinzi ari kuryamana n'umukobwa w'imyaka 15. Umukobwa iyo ntsinzi iragufata, yayikuye mu bapfumu, roho mbi zirakokana. Uriya musore utarashaka umaze igihe kirekire, intsinzi bamubwiye nuko ari umukobwa wambaye ijipo y'umweru, uzaba yambaye n'agapira k'umukara, nimuhuru uzamenye ko nagucaho utazashaka, nagucaho iyeranje. Ubwo bahuye wese wambaye ijipo y'umweru n'agapira k'umukara, intsinzi yahawe yakuye mu bapfumu, roho mbi ziragufata. Roho mbi nanone zishobora kugufata kubera ibigirwamana watuwe. Ibyo ni uruhare runini rw'ababyeyi. Muritonde rero, si n'intsinzi gusa, hari umuntu wahawe misiyo na Sekibi yo gusambanya abantu. Ibi ni ibintu biriho cyane. Iyo roho mbi rero imuzereramo, Sekibi yamutujemo, nimuhura kwa Herini nyine uzafatwa n'icyo kintu. Ibyo nyine bishobora no kuba no mubashakanye, kuko urugendo rwabo rwa fiançailles rutigeze rutegurwa. Naragerega inama rero ngo uyu munsi niba uzi ko wateguraga umushinga wawe wo kubana n'umuntu, ntukabikore cyenyege. Iki ni ikintu gikomeye cyane kijyanye no kwandura ubusambanyi muri roho, kwandura roho mbi mu busambanyi. Ni hahandi uzasanga ashobora kuba muri mwebwe hari umuntu urararota asambana n'akana akatazi, umukobwa mwiza cyane atazi, umumama mwiza cyane atazi, umugabo mwiza atazi. Abo nibo bita abagabo b'ijoro. Mujya mwumva iyo dusenga abantu bavandimwe bashobora kwirukana roho mbi w'abagabo b'ijoro. Ngabo abagabo b'ijoro, ngabo abagore b'ijoro. Ni ukuvuga ngo byaturutse hehe kugira ngo ibyo bintu bize? Bituruka mu nzira nyinshi. Hari ko kuntu gufata imiti yo mu bapfumu, nta numva nshobora kuba narahuriye n'ibyo bintu. Aho byaba ikiganiro kirekire, ariko niba uzi ko icyo kintu kijya kikubaho, kurwana n'abagabo b'ijoro n'abagore b'ijoro, niba uzi ko icyo kintu kikubaho, wari uzi ko, ndavuga ngo iki ni ikiganiro kirekire, wari uzi ko umuntu ashobora kubyarana n'abo bagabo b'ijoro? Tujya tubyakira hariya. Wari uzi ko ashobora kubyarana n'abagore b'ijoro? Turabibona. Tera intambwe niba icyo kintu uzi ko kikuriho, ufashwe ubohoke, ufashwe ubohoke. Hari umuntu wigeze wakirwa, bigera ubwo noneho umuvandimwe wamwakiraga amubwira ati, hashize igihe, ubwo n'ubuhamya bwatambutse sintinya kubivuga, amubwira ati jya gukora divorce n'abo bantu. Agomba gukora divorce kuko ari amasezerano yagiranye na Sekibi. Agomba gukora iyo divorce rero kugira ngo abohoke. Iyo divorce ibera he? Mu isengesho, kuko n'ubundi n'ububasha yakiriye, nta kundi kuntu byagombaga kugenda. Muritonde rero,
muzibukira ubusambanyi kuko mutazi icyo muzahuriramo nacyo. Kandi niba hano ndahatinda cyane kuko nimwe bagore bejo, nimwe bagabo bejo, nimwe muzarera abana bazadusimbura, nimwe muzarera abana muzabyara abana, muzibukira ubusambanyi kuko mutazi ikirimo imbere. Uwumva ko yatinze gushaka akumva yuko cyangwa bakamugira inama bati gana hanaha niho ushobora kuzakura intsinzi, barakuzinze bagize gute. Hari abo bazinga barangiza bakamubwira umupfumu ati ndakuzingura, ikintu ugiye gukora urahagarara ku mugezi, hanyuma numara guhagarara ku mugezi utandaraze, ndababwira ibibaho, utandaraze hanyuma unyaremo, ayo mazi nashoka, niseka birakomeye bino bintu, ayo mazi nashoka uzayarenga, icyo gihe niwe wa muvumu uzafata. Ese ibyo bintu koko niba ubihaye agaciro simbakange kuko ibyo bintu birahari. Harimo muri twe n'abahura nabyo, kujya gushaka umuhamagaro mu miti, kujya gushaka umuhamagaro mu miti. Mwihangane, Nyagasani arabazi, mwihangane, Nyagasani azi icyo yabageneye. Haruba yarahawe ubutumwa nanone, iki kintu ndagitindaho kuko ubusambanyi burakabije mu rubyiruko. Wenda n'abakuze natwe birimo, ariko uyu munsi natumwa kubwira urubyiruko. Hari ushobora nanone gutekereza ati maze igihe ntarashatse kandi ndabona imyaka indenganye, none rero uri wajya gushaka akanya, uba umukobwa cyangwa uba umusore ukabiza ukabibana hano, icyo gitekerezo ukakibana hano, ugakora ubutayu. Se Nyagasani mbikore, Nyagasani mbikore, ubusuye umwana bigeze ubutayu bwawe bukaba icyo kintu cy'umuhamagaro. Umunsi kwa mbere, ukwezi kukarangira, Mana nkora iki. Icyo gitekerezo ni kibi, icyo gitekerezo ni kibi. Urashaka umwana umuhawe nande, ndetse ukanavuga uti Pierre wahanaha agomba nk'umwana, Claudine wahanaha agomba nk'umwana, ukabigambirira ukabitekereza. Ariko kubera ko hari inzira umaze guhitamo bikakubana intambara ikomeye, ntibabona ntwite se n'ukuntu nasengaga ubu ngubu yagenda bite, ariko sinzapfana ikara, ntabwo nzahambana ikara, reka. Nagira ngo muzibukire ibitekerezo bibi biri mu mitima yanyu. Niba utinze gushaka, niba ntawe ugutereta, dore ubu ngubu noneho hadutse imvugo ngo abagabo barabuze, kandi mukuremwa mu mugambi wawe Nyagasani arimo. Leta riki yaryari, ahubwo mu gihe ugitegereje Nyagasani muri kumwe, mu gihe ugitegereje uragisha inama Nyagasani. Ni ukuvuga ngo mureke ibitekerezo bibi bibarimo. Ninanasama wamara no gusama, dufite byinshi mu rubyiruko, gukuramo inda birakaze. Ntabwo bimenyekana rimwe na rimwe, abo bamenye barabafunga, ariko izitamenyekana buriya nkeka ko arizo nyinshi. Siko biri, izitamenyekana nizo nyinshi. Nzasambana kuko agakingirizo karahari, ibinini birahari, gutwita nta kintu bingiye, ukabaho uri wa muntu ugenda uri fiyeri yuko nta kibazo, gahunda zawe urazikora ariko ntushobora gusaba. Ariko Nyagasani, waba uri mu gihuru, waba uri munsi y'igitanda, waba uri hehe, arimo arakureba, ijisho rye ntirijya rihumbya, arakureba kurimo gusambana, arakureba ko wagiye muri butike kugura agakingirizo kandi uri umujene, nturwaye na sida nibura ngo uvuge ngo uwashakanye ngo uvuge ngo ugiye kwikingira n'umugore wawe, uri umujene ugiye kugura agakingirizo kugira ngo usambane. Ibyo rero isi irimo iradukurura cyane, udukingirizo tugura make cyane. Iyo kaza kuba kagura 1000 wenda ari kamwe, 1000 cyari kuba ari cyinshi. Iyo kaza kugura 5 ari kamwe, wenda ubusambanyi bwari kugabanyuka. Ariko se kibu mujye mureba amayeri yayo, iribwa ryonyine rikora kan ni biroroshye nyine, bura na kaveni gashaka kuzabaho. Nukuvuga ngo ijana igiceri kizana nta muntu utakibona yakeneye gusambana. Murumva amayeri ya Sekiri ntibishobora guhenda, n'ibinini tugura ntibishobora guhenda,
nako gashinge ntigashobora guhenda ntibinagoranye ngo urubyiruko rufite ubwisanzure bwo kuba rwakuramo inda. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi zibukira icyaha cy'ubusambanyi kuko utazi imbere uko hameze. Ushobora gukuramo n'iyo sida, uko gukuramo inda ugasama nyine uwo mwana ntiyakirwa. Kandi njyewe iyo nasamye nezezwa no kumva ko nasamye nkabwira umugabo ngo sheri twungutse umwana, ariko wowe yezu we ari bubyemere. Ubusa arabyemera, ubuse nambwira ngo si utera inda wenyine, ubuse nambwira ngo nashobora kumbwira arabanza akanakubaza. Ukuntu abasore bazi ubwenge bakobwa mu binyaryenge namwe nk'uko babigenza, arabanza akakubaza uheruka imihango ryari, akabanza agakadiriya ngo yumve ko igihe uzaza kumubwira. Kandi wowe rwose anahabari ntuzi n'impamvu kubaza, uramubwira kuko rwose byarangiye nyine waguye muri kore, ugahita umubwira turabona nini mugahita mubara rwose atari ko nta n'ikibazo, twa tunini wambwira ngo ubushize ntibapuguze nta kibazo. Bavandimwe, gukura inda ni ikintu gikomeye cyane, ni ukwica, si ukuyikuramo, ni ukwica. Kandi uyu mwana nasamye ngomba kumuha urukundo, nkamuririmbira, nkamujya mubwira waramutse bebe. Umwana uri mu nda uramuganiriza kumva bebe bite, ukamwumvisha akazi ki, mugasingiza Imana, mukaganira neza, ukajya umubwira uti rero buriya nitwa Brigitte, ko mbigenze nitwa Brigitte, papa dutuye hano, ndabimubwira. Icyo gihe wa mwana uramwumva rwose mu nda. Ariko se yanduhisha uzabasha kubimubwira ryari se ko amarira yakumaze? Uzamubwira ko umwishimiye ute kandi uri mugerageza kuba washaka kuyikuramo? Uzamubwira uti rero papa rero yagiye ku kazi, kumvikane papa yagiye ku kazi, buriya rero dore umaze amezi 4 mu nda, ariko buriya umaze amezi 2 papa yitabye Imana. Ukabimubwira uburyo ni mujya mwumva hari itsinda babwira ngo abamama batwite, ngize inyigisho baba barimo kubaha, baba barimo kubabwira uburyo umwana mu nda avugishwa, aganirizwa, arindwa guhabwa imiti, arindwa ibyo bintu byose twahoze tuvuga. Uzabimubwira ryari? Buri gitondo unywa glycerine, ugakora amajyane y'igipfuta ngukunda unywe yego. Uyu mwana akwiye kwakirwa. Niba uguye no muri icyo kintu muvandimwe, gira indangagaciro y'ubukristo, uwo mwana murekabeho. Uzi ko ari ushobora kuzakubakira inzu, uzi ko uyu mwana ushobora kuzumva yabaye nka meya w'umujyi wa Kigali. Uyu mwana ntabwo uzi amateka ye, ntabwo uzi ikintu azavamo. Mwemerera abeho, nawe wahawe ubuzima, mwemerera abeho. Icyaha cyabaye ariko wimutura ingaruka zacyo. Gerageza cabugufu, usaba imbabazi ugomba kuzisaba. Nararangaye nkora icyaha ariko ni mumbabarire. Hari aho utazakirwa bitewe nuko bimereye, ariko byibuza emera gutwara umusaraba w'icyemezo wowe ubwawe wifatiye. Nk'umwana ubuzima, nk'umwana uburenganzira abeho, kuko igihe kizaza Nyagasani ntuzahana azakujyana. Iki cyaha ngitinzeho cyane cy'ubusambanyi kubera ko ni ingusho ikomeye cyane ishobora gutuma urukundo rw'umuntu rupfa. Narengeje iminota cyane, ariko ngiye kwiha iminota 5 kugira ngo tubashe gusoza. Aha hano nagombaga kuhatinda cyane, sibyo yewe? Kuri rwose ibintu rero birimo bituma urubyiruko rupfa muri iki gihe, ikintu kijyanye na internet birakomeye cyane. Telefone ni ikintu gikomeye cyane. Umuntu aremera karara atariya kagira gutu urukweto rugahengama, ariko gure smartphone byanga bikunda. Aremera ibintu byose bipfe yiharike, agira ati anive, ariko abona aga telefone
abona agatelefone yumva iyo WhatsApp bavuga ni ibiki utarayigira ubu ngubu rwose we ni ikibazo yumva iyo WhatsApp yumva ibyo bintu byose. Ikintu rero mubona ko ikoranabuhanga ririmo riturwanya cyane ririmo ritwica se kiba arimo ararinyuramo mu buryo bworoshye cyane kandi tudashobora kubona tudabaye maso. Dufate nk'urugero nko kuri site ya YouTube ukifungura ushobora gusangaho ibintu by'ubusambanyi kuva hasi kugera hejuru nta yindi nkuru irimo kuvugwaho kandi nibyo urubyiruko mukunda kumva izo nkuru iby'abahanzi ibiki ibyo byose. Rero koresha ikoranabuhanga ryawe utunze urikoreshe neza rigiye gutwara umwanya. Niho hantu ashobora kurara areba pornography bugacatiye bawe birakaze birakomeye ndabigenza nabigeza agatangira kwimunyamembe bikanga yagera hate kwikinisha bigahita bimwokama. Kwikinisha rero ni ikintu gikomeye cyane. Akavuga ati ibi narabyikemuriye byararangiye. Uko ni ukurwanya Imana ni n'ubutukamana gukora kwikinisha masturbation. Murabyumva mwese kwikinisha icyo ari cyo mubikora subundi murakecetse kuko nyine ubwo ni ikintu kwikinisha. Ntabwo ndimo kubashinja, nashaka kuvuga ko kwikinisha ni ibintu biza utateguye, ni ibintu bishobora kukubaho utabiteguye ariko bifatira icyemezo ukabikora. Kimwe nuko ushobora kutabifatira icyemezo ngo ntubikore birakujeho ni kuko niyo kamere yawe, ariko ikibazo ni icyemezo ufata ukabikora. Icyemezo icyo ukora arabagira ibikoresho bakajya kubigura biragurishwa nko ku gitsina gore makagura igitsina cy'umugabo ku isoko birahari ubutabizi birahari. Hari ibyo bacomeka ku mashanyarazi si ibyo nshaka kubigisha cyangwa kubashishikariza ariko mumenye ko ibyo bintu bihari. Kibi yaraduteguriye ubuzima tugomba kubaho n'Imana rero ifite uburyo ishobora kudufasha. Kwikinisha rero byica ubuzima bw'umuntu. Twumvikane kwikinisha byica ubuzima bw'umuntu. Icyambere wumva ko wihagije. Icyo byica ku mugabo bimutera uburwayi iyo bitinzemo cyane bishobora kumutera uburwayi bwa prostate. Icyo gihe nta kindi nyine yagira, hari igihe bimuviramo na kanseri iyo bitinzemo. Ushobora kukubaho umunsi umwe cyangwa ibiri ibyo ni uburwayi ntibushobora kuza, ariko iyo bitinzemo bishobora kugutera uburwayi. Ikindi bishobora kukuviramo kuzimukwa imibonano mpuzabitsina kuko ibyo wikorera ushaka kumva nta wundi muntu ushaka kuguhaza. Icyo gihe rero bishobora kukuviramo icyo kintu gushaka bikakuranira. Wagera mu rugo iwawe ukumva wa mugore nagakugerera ku ngingo mukatira ukumva ko biguhagije. Abagore benshi agira ikibazo akumva umugabo wari kwikinisha kandi bararyamye. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ku gitsina gore rero nawe ni wa wundi ubaho akumva nta mugabo ushobora kumuhaza. Ndavuga uwabitinzemo kuko wenda agashaka kukwiba n'ibisanzwe ariko ni icyaha ubimenye. Nubwo bisanzwe ko ushobora kukagwamo ariko ni icyaha ni na kirazira rwose kandi tuzibukire kirazira. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa mukobwa cyangwa cya gitsina gore iki cyadukanywe no kwikinisha ntazashaka ngo bimuryohere bwa buryohe ntabwo azumva, azahora yumva ntaho bamugera kuko hari ibyo yabashije kwikorera. Ibyo rero ni ubutukamana. Uba wabwiye Imana ngo nanjye ndashoboye, uwo mugabo ni uw'ikisi ko nanjye nshoboye. Uratuka Imana rero, garukira aho ngaho. Igihe cyacu rero kiragiye, turasoza tubwira Nyagasani ngo tugarure ku isoko, uduhe guha urukundo agaciro, uduhe kuzibukira ibintu byose bipfobya urukundo twahoze tuvuga, kandi dusabe Nyagasani uyu munsi ngo yongera dusane aho twangiritse. Wenda wabaye mu busambanyi igihe kirekire, uyu munsi Nyagasani arakubwiye ngo garukira aho ngaho, rekeraho. Wenda wabaye inzira yo kugira ngo abandi basambane nabyo bibaho,
kuko umuntu wagize ikibazo cyo kuba indaya uba uri inzira uba uri ikiraro cy'ubusambanyi kandi mu rubyiruko biragaragara. Nuko rero bavandimwe nagira ngo mbabwire ngo uyu mwanya ni hehe wumva urimo gutsindwa, urimo uratsindwa hehe? Ese warambiwe wananiwe gutegereza umuhamagaro none urimo urashakira inzira aho zitari? Ihangane, saba Nyagasani uyu munsi agusendereza ingabire ze kandi birashoboka. Ese urabona ko nta rukundo rukiriho kubera guhemukirana kw'abashakanye urimo kubona uyu munsi? Humura, urukundo ruracyariho. Kunda neza bizaguhira. Nasoza mvuga kuri iri jambo aho Nyagasani akubwira ngo reka kwigarurire, ayobore ibyiyumviro byawe, ayobore ubuzima bwawe. Biri mu Banyaroma umutwe wa 12. Iki ni ikiganiro kirekire kidashobora no kurangira, nagiye mvunagura. Iyo kereka dufite nk'amasaha byibura nk'abiri niho dushobora kugira icyo twagera, ariko ibisigaye roho y'Imana. Abanyaroma umutwe wa 12 umurongo wa 1 n'uwa 2. Iyobokamana nyaryo riturutse ku mutima ni ubuzima buvuguruwe. Ahangaha niho Nyagasani niwe mutwe w'amagambo. Bavandimwe rero mbinginze kubw'impuhwe z'Imana nimuture imibiri yanyu ibi gitambo nyabuzima gitagatifu kandi kinyuze Imana, ngiryo iyobokamana ryabava ku mutima. Kandi nimukigane ibi bihe turimo, ahubwo nimuhinduke mwivugururemo ibitekerezo kugira ngo muzajye mumenya neza ugushaka kw'Imana, ikiri icyiza, icyashimisha n'ikiboneye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.